none si urugo avuga ati mbonye muntu mu kiraro ari gusambanya intama yanjye wehuda hari wamuhakana TV na rero wani byageze mu rugo rwa aho rinyuze sipiriye ariwe nyiri intama bivuga ko yasambanyijwe bikayiviramo gupfa uyu muryango uhamya ko yiboneye umugabo witwa nta mukunzi emanweri wo mu mudugudu wa cyogo ari mu kiraro cy'intama ayibundarayeho bakavuga ko yari ari kuyisambanya yarayisambanyije yari isambanyije twagiye kuyadusanga intama yapfuye aho azisambanya intama yawe ni ubwa kabiri iyo tumurenganya ntabwo yagombaga kwemera kwikorera iyo nama ku nda ya yayo hari amaraso iri kuva amaraso none se ayo maraso yavaga mu nda bitewe n'iki yarayihase arayisambanya kandi mu mudugudu wa cyogo n'ubundi aha mu kagari kakiribata mu murenge wa rugenga bari mu karere ka burera ni naho hatuye uwitwa ntamukunze manweri ariwe uri kuvugaho gusambanya intama tivi na redi wani byageze iwe mu rugo yamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha icyo akora umugore we witwa biracyaza Florida yabwiye ibi bitangazamakuru ko umugabo we bamubeshyira icyo nabivugaho ni ukumubeshya neza iyo yisambanyije atagiyeyo nk'uyu ari ijesambere akagera aha bakamubwira ngo yasambanyije intama kandi atagezeyo iyo ntama iyo yisambanye cyaba ataramufatiye kuri co kiraro wowe ubu byakirute nk'umugore we ingingo nari uku mubeshya nta bari bamufatagiriwe niba muba mufata yiriho ntangire ndamennye akaribyo ariko umukuru w'umudugudu wa cyogo aha mu kagari kakiribata mu murenge wa rugenga bari mu karere ka burera urimo batabaye imbere ubwo inkuru y'uyu mugabo yasakaraga ko bivugwa ko yasambanyije intama uyu muyobozi w'umudugudu avuga ko basanze intama imeze nk'ifite ibimenyetso by'uko yasambanyijwe tuvuga ngo intama igice cyo ku gitsina havagamo amaraso kandi iyo ntama yari ifite amezi makuru mukabishingira se mvuga ko yayisambanyije impamvu twabishingiyeho ni uko ubusanzwe abantu bagendaga barabinuganurwa yuko akora icyo gikorwa ariko ntatwe twakamufashe na rimwe uretse ejo byabaye impamvu umuvugizi wa polisi mu ntara y'amajyaruguru y'u rwanda superitendenti ofu polisi jean bosco mwiseneza yabwiye TV na redewa nuko nta mukunzi emanueli yamaze gutabwa muri yombi kandi ko hari gukorwa iperereza ku byo abaturage bavuga by'uko asanzwe asambanya amatungo icyakora uyu muvugizi wa polisi mu ntara y'amajyaruguru y'u rwanda akanavuga ko ubu nta mukunzi afungiye icyaha cyo kwica itungo ry'undi umugabo ari mu maboko ya polisi kuri station ya yaru, yarusarabuye akurikiranyweho kwica intama in, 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 hmm. ariko amakuru atangwa n'abaturage akavuga ko asanzwe asambanye amatungo icyo ku rwego rwa polisi turavuga ko iperereza ririmo rirakorwa nta mukunzi emmanuel uvuga gusambanya usambanya intama aha mu kagari kakiribata mu murenge wa rugingabari afite imyaka mirongo itatu n'icyenda y'amavuko afite umugore n'abana batanu akimara gufatwa n'abaturage bamwikoreje intama byavugwa ko yasambanyije ku mafoto TV na redi wani byabashije kubona nuko bamwikoreje iyi ntama banamuboshye igikorwa benshi banenze kuko bavuga ko bari kumuhikiriza inzego z'ubuyobozi ariko batamuhambiriye aboshye Peter kerevanize y'imana tv1 irugengo abari mu karere ka burera